Twebwe dufite imari idahomba, kandi nako kananuza kukareba ni iyindi shami nzabafunguye ahandi maniga tuzayaba paka tuyamare. Nizo sengesho, man, rya crew yacu, sibyo, man? Bakunzi ba Star Family Group TV, mumeze mute? Ndabasuhuje cyane rwose. Uyu mwanya rero tugiye gutungura bamwe mu bakinnyi ba Star Family Group TV. Murabe hafi, ngiye kwitsimba mwiyumvire ikiganiro cy'abasore rwose bo muri Star Family, ikiganiro baba bariho baganira. Mbese byifashe gute? Reka ngende gake nitsimba ahantu, ndakeka ko batambonye, mwiyumvire nawe. Tubatunge mikoro za Star Family Group TV, ubundi namwe mwiyumvire. Imwe tuyituburira abantu babiri. Ahubwo 078 wakiriye kabiri. Andika 078. Man, ibintu tuzajya benshi, tuzajya benshi. Guhana nimero, sinzi nimero bari guhana icyo bazikoze. 43. 43. 89. 89. Iyo ngiyo, man. Okay. Man, tuzagabana gute se, man? Man, tugabana ku byiciro bituma Tuzagabana. amafaranga. Igiciro fatizo cyo kugira ngo mfite kibiri wacyana cyane. Hari n'uwo wahamagaye akavuga ati mfite miliyoni, anayohereza. Urumva duhaye miliyoni. Kuko Ariko utanze nimero azajya afata menshi. Njyewe mpagarariye iriya kampani, nzajya mpohereza abakiriya muri make, nzajya Man, we kuzajya Man, Babylon se. Ugende muri Babylon. Square niba n'abayavuye waba nta gikoma nyweye urande. None se nta kamero batubonera? Niba wishyura 50,000. Ntabwo dushaka muri crew yacu. Man, iri kure, man. Reka turebe. Niyo yaba mushiki wawe Sister wanjye, sister wanjye, man, ushaka kuzana. Reka tubegere. Ni akazi kagoye. Man, reka tugabanye n'indi gangster yacu, man. Man, Akazi ndakakora. Man, iyi ni kamari tuzane. Gangster yacu nta perezida urimo, nta muntu Ntabwo bya perezida, ntabwo bya perezida. Njye namuhaye inama yanjye, urumva mfite abakiriya. Reka mbegere. Urumva. Mbabase neza. Mwabakinga. Mukomere, mukomere. Ko mugize ubwoba? None se bimeze bite? Eh? Se wowe uzi unatunguye utatubwiye. Mwambabariye ariko, man, mwambabariye ariko. None se ninde muntu kuzanya? Oya, Ibintu nkamwe mama. Oya, kuba nifuje kuza ngo mbaganirize, man, Man, muri crew yacu. Mwampaye amakuru ariko. Nifuje kuganira abantu namwe, mbabaze ukuntu abahungu mubona gutya muri kumwe n'umukobwa umwe. Mwasuhuje abakunzi banyu. Oya, turaje, reka tubuze niba ari amakuru ushaka. Uburenganzira sibyo, iyi ni gang, man. Aho nimuganire, nta ribi. Nta ribi ndani. Bariho barashaka kwanga ko tuganira, ariko reka mbatware gake numvirize neza ikiganiro cyabo. None niyo mpamvu tujye kumuha uburenganzira atuganirize, none turaza turashakisha ukuntu tumwumva, tumenye niba yumvise deal uzatuma Yadiro umve umunyamakuru. None ibintu by'ubusa ntabwo ari sawa. Natwishyura. Umve nyine twumvikane. Maze ujya Maze tubabwire deal. ujya gushyira kuri ntuza kuri YouTube. Man agenda yikize we ntashimwe. Reka mbabwire igitekerezo. Reka mbabwire igitekerezo. Ngaho ngwino Babylon. Oya, buretse. Mwakwihangana tukaganira. Mwebwe ikibazo cyane uko muvuga. Arishyura man. Niba dukura amafaranga araduha amafeke. Twaganira. Reka tumubwire, mubwire cyose. Ngaho ngwino. Mukomere cyane. Kubera cyane. Mwakwibwira ababakurikiye se? Wese ubu. Wese ahubwo we urinde uje kutureba. Njyewe ndi Mutabazi, ndi umunyamakuru. Nari mbonye agakundi k'abasore mugera muri bangahe, mbonamo umukobwa umwe, nifuza kuza kugira ngo tuganire amakuru yanyu ubundi. None se ko mwaje kwitsimba hano, mwitsimbye mu biki? Ntabwo twitsinda man. Numvaga muhana na nimero. Ni gang tuba twungurana ibitekerezo byinjiza man. Ni gang? Eh. Ubwo gang muganira ibiki gang? Gang hano nyine urabona hari ukuntu nyine abantu baba bahuje igitekerezo, urumva, kandi muri Kigali muba mugomba gushaka ikintu Man, gang ni kibabeshaho. agatsiko, man, ni Ni agatsiko k'abantu bahuriye hamwe man, bahuje ibitekerezo turi man. Gusangira akantu nawe ugahita utugwa butumo. Ese ubundi umunyamakuru ntayo kamani ntago abareba man, ntushona. Arashona man. Man. Nawe uri muri gang? Man, izi ni gang zanjye man. Njyewe se Bomb Club Kiroso. Kiroso? Eh. Ko mbona hari ahantu nigeze kukubona, ntabwo ukina filime? Man, ko ni agatigito kanjye kuva kera zamani twese. Nakubwiye man, ni ba bana baba bashaka kuturashiriza man. None se wowe witwa nde? Cyose njyewe nitwa Leonidas. Leonidas? Eh. None se aha muri mu nama y'ibiki, Leonidas? Oya, ahangaha twamwe tuganira nyine nk'abajama, tuganira n'ukuntu tugomba gukina filime ejo bundi, biri aho gutyo, nta bindi bikaze. Witwa nde wowe nawe? Ubwira abakukurikiye. Njye nitwa Justin. Justin? Justin. Wambaye ku hano ni ibiki? So we n'ubibona. Ndabona ari ibirori. Umusitari man. Ni ubuteguro. Aba yateguye man. Ako kuba tongeyeho bayiba ntabwo uhita ubyumva man. Aba yateguye. Ndabona hari umusore ucecetse cyane muri kumwe hano. Nawe wakwibwira abadukurikiye. Njye nanjye nitwa Jean Claude. Jean Claude? Ukora iki se, Jean Claude? Nkora byinshi cyane bitandukanye. Uzi kurapa se? Njya numva ngo abantu b'abagangsta benshi bari abaraperi. Hano muhuriye kuki? Mwaje gushaka imirongo, muri mu biki? Duhuriye ku buraperi n'ibindi n'ibindi nk'ibyo ngibyo byose. Turakina amafilime nawe ni umunywanyi nawe akina Muri muri Star abaraperi. Family Group TV. Nabonye inshuti yacu, ndabona ko nawe ari gang. Ariko nizere ko atari gang iyo filime yanyu kabisa. Ngiye Ngiye kubereka akantu rero mumfashe, urumva, ba bano bajye hano, abandi nabo bajya aha. Ngwino hano. Noneho nimwemezanye murape kabisa. Ariko uratwishyura, twumvikane. Ndabishyura, ndabagurira akantu rwose. Oya, ifage burya nanayigura. Watugurira amafege man. Ndebe rwose mo hano. Banza twishyure. Ese ubu hano nawe ifege rwose. Ariko aba banyamakuru man. Amafege arimo araboneka. Munyemeze kabisa. Turirimbe turifurira. Oya, ntacyo. Nimucishemo twumve. We Justin, bamenyeremo, ariko mumeneremo. Nk'uko We ko binyamategeko barabizi, turi indamutsa rugendo, tuzakora cyane kugira ngo tugere iyo tujya. Twavuye kure, turagana kure. Abanyarwandakazi twese turikunda, ariko tukunde n'abandi. Ubuzima ni hatari ma bro, turi kumwe n'amaniga n'amagengo, twese turi kurapa amaramuka. Muhereze mushiki wacu. Turarapa, muratubona niga shumi. Twebwe ntabwo nzarapira hano nta kintu mfite. Uyo kuba watanze iriya fege ni ikintu cya mbere wakoze yo atabihereza none man. Ngo twanze kwiga nk'amakaye araremera, niyo mpamvu turi ku mvune z'ubugome, dutigita umunsi ku munsi, twinjira city ko tubonye, tukaza dusaba amafege, ariko si uko ubushobozi bwabuze. Ihi aha mba naguhaye. Man, njye ntabwo narapira ifege man, ahubwo njye nzi gusenga Imana nsaba ikintu kizima. Ngaho sengera nkuno mujama se turebe kabisa. Musengere rwose. Sengera idage, Justin. Kama wadage musenge, urifuza iki mu buzima bwawe wa kintu? Ndifuza umukobwa w'icyucu umeze. Shaka man, ishobora pan man, naraye neretswe man, wasweye umwana. Umukobwa ufite imodoka. Man, uziko man, uzi ko wamusweye nkababara, ndababaye, umuteye impanga man, uri umukobwa man wazamanyeho. Utazi gusenga ni ukuri Pfukama kw'Imana. musengere rata, pfukama musengere. Pasiteri wenda yabuze. Pfukama musengere. Senga, musengere, musengere. Mana nziza, Mana isumba byose, mweretse uyu munyabyaha wari wifuza abakobwa b'abandi. Ubu nguyu wari kumwanga. Mbese Kiroso? Yo man. Ni ukubera iki ririya sengesho ryawe buriya ni bwoko kira? Nizo sengesho man rya crew yacu, sibyo man? Eh? Niyo Mufite impano kabisa nyinshi. None se nta kandi kantu munyurizemo abantu Ahubwo babakurikiye? dufite battle rap man. Battle rap? Eh. Ngaho se sha, mugire vuba. Tugomba kuhita tuyikwereka. Ubonye ko ibintu byose tubizi, ari comedy, ari iki byose, no gusenga turabikwereka. Ni abatinya cyane. Man, jya mu mwanya wawe dukubite battle rap man. Kapo. Ngaho rwose mukubite turebe. Man. Nushaka kujya hariya man, jya hariya man. Aha. Twanze kwiga nk'amakaye araremera, niyo mpamvu turi kumva z'ubugome, twirirwa dutigita city, abakobwa bakaturya ubukarongo, barashaka kudukura ibyinyo ihi aha. Man, ubwiye ndetse man, ngo ushatse kubwira mushiki wanjye ngo nugukura iryinyo se man, usigaranye ayahe se ubwo ngubwo? My nigga, nijya tuzabakura iryinyo nidushaka, n'iribwende tuzarimaremo, ntabwo ariko tubohereza ngo muze muyaduhe mana yo. Yo, aha ibyo mwibwira ntabwo ariko biri. Twarasenze cyane kugira ngo tubagereho, tuzakora imirongo myinshi kugira ngo tubateze inyuma, musubire inyuma, kuko murimo muraducanga mutuvanga. Aha, hari igihe uzambona iwawe ukabona minkutse ku irembo, ukagira ngo niwonje kureba, kandi uzaba warashaje. Nzabande kureba akana kawe, niko twe dukora, muzayadukura, ariko natwe abana banyu tuzabagira abakecuru. Umva yo my nigga, twebwe dufite imari idahomba, kandi nako kana nuza kukareba ni iyindi shami nzabafunguye ahandi. My nigga, tuzayabaga paka tuyamare. Yo, ibyo muvuga mwebwe muribeshya, kuko uyu mukobwa afite imari idahomba, agendana alimentation, agendana douche na toilette, abantu bamushaka ni benshi, mwebwe tuzaba. Ah? Ya, afite imari idahomba, umukobwa mwiza ya, umukobwa ukeye. Tuza kugeraho, tuza kwishyura amadeni n'amayi ya, turi kumwe ku gatigito. Ibyo ngibyo uvuga byose ni uko tuba twabariye umufunga babita amafara wa kintu. Ariko ayo mafaranga muzayatwara, namwe iherezo ryanyu rizaba ribi iteka n'igihe ryose, iherezo ryanyu rirangira nabi ehe aha. Bon. Agashyari mufite ngo nuko amanika amaguru, ntacyo azakamanike kugeze ku iherezo. Uko isekuru itahaga umuhini, nawe ntabwo azahaga umuhini wanyu. Yo, uyu mureke, nta muntu bahanganye nawe kumanika ukuguru. Mureke nashaka atembere bigabiro, yo mureke nashaka amanikire n'isoko. Ariko nubwo mwirwa mu muserereza wangwa tumara umusonga, ku rundi ruhande mugarutseho, umusonga ni mubi cyane kandi urica ehe. Man, nguze ifege man, ariko man, ya mafaranga yaduhaye ni make, ndetse turakomeza kurapira mu cyo ntagenda ahubwo man. Ariko mwaretse basi. Oya, ntagende man. Umva, reka mbabaze ikintu kimwe, reka mbabaze ikibazo kimwe cyonyine, mwaretse tukaganira. Hari akantu ndashaka kubabaza. Njyewe ikibazo mfite amatsiko, indirimbo iyo ndirimbo ni indirimbo muzayisohora ryari? Mwabwiye ababakurikira. Uzayisanga kuri channel ya YouTube Star Family Group. Eh? Kuri Star Family Group. Iyi ndirimbo vuba tuyitege? Eh, vuba. Hey, sha reka ngende, ariko mbega mbega mbega.